Ikintu nabonye i Kigali, ba mu nzu nziza, ariko inzara yaho yahagutsinda rwose. Eba yahagutsinda. Ariko iyi Kigali nayo rero. Subizi se cyagiye noneho hano tubere noneho turi Nyabugogo noneho. Ibintu byabaye. Polisi yaraje natwe iratuburira. Reka njye ntabwo bapfa kumfata gutyo. Twicare noneho ngubwire. Twicare ngubwire. Wewe bagufata nk'umushenzi man, reka njye Ntabyo bashobora. ni ukurwana n'umuhambiro n'ikoma njye. Kabisa noneho tuganire. Reka uzantabaze abandi, njye ntabwo napfuye. Igihe badufataga twe n'indaya. Reka se bakagufatana n'indani man, ntuyirareho. Reka njye uzantabaze. Fande yayisaza noneho. Umuntu w'umugabo man. Fande yayisaza. Fande yayisaza ese? Nakoze. Fande akandusha Nari kurwana man. yirutse. Reka. Akajya amasezerano sinkazi man, kirirwa kabunga karitsiye gasohoka hariya. Gafite iki se buriya? Akanyacyaro ariko dugakoresha za siteri tugiye dukora n'ubundi. Fata gutya. Za siteri tugiye dukora urazizi, zo gutubura abahambira. Mboga twagiye. Umva, tuza, n'amafaranga arimo turayagabana man, tuza wowe, ntugire ikibazo. Amafaranga yose ari mu bana. Ntugire ikibazo wowe, turaza kuyagabana man, harimo amafaranga menshi kandi ndabyizeye. Uriya muntu yataye mbonye ari nk'umukire rwose, ifaranga kabisa ku buryo man, harimo ifaranga ndi kuribona rwose. Wowe kugira ngo tuyagabane rero, wowe ni ukuri abanza ukampa icya 10 mwana. Icya 10. Rwose. Njye niturukiye mu cyaro ubu ngubu, amafaranga mbega amafaranga mfite ubu ngubu nayo gutega moto nsubira mu bacu mu rugo. Ni amafaranga ari moto ayo man, ni kofi n'izina ry'Imana irimo amafaranga miliyoni. Miliyoni? Miliyoni. Reka none siko nta mafaranga tubonye man. Buriya. Nta n'ikintu, nta n'igipapuro. Hano mu mujyi man, mama asigaye mu cyaro. Mu cyaro. Umve ngo nta n'igipapuro twigeze duhura nacyo mu nzira. Basi nta n'umuntu ufite amafaranga 8 ngo nigere man. Genda umugira neza nuko nyine nawe mfite, ese we nawe waba ufite ngo umugurize ra? Njye rwose ndayafite. Njye ndayafite, nayamuha. Nta n'imwe afite, yamuhereza. Ariko mwana, ntabwo twatoraguye kofi yawe. Wapi kabisa. Yamuhereza mwana, nta kibazo. Imana ibahe umugisha nanjye mumpaye. Nanjye ndi umuntu w'umugiraneza. Imana ibahe umugisha, Imana ibahe umugisha kandi. Nanjye ndi umuntu w'umugiraneza hano ni Imana ibahe iwacu. umugisha. Oya, ngwino hano, njye ndi umuntu w'umugiraneza ni hano hirya, njye twagendana akanayaguha amafaranga, nta kibazo. Tugende rwose, nta kibazo. Umva se, ntunsige, usigare aho ngaho, nta kibazo, ntunsige. Ubanguke. Banguka ariko. Ayo mafaranga ni make, tugomba Banguka rwose. Reka turebe amafaranga iwacu man. Isha kabisa, wumve ngo twakiza nano ninjye mukuru man, nzajya mugabanya. Sawa, gabanya. Gabanya. Okay. Tugende rero, turaba umutetse kabisa. Turaba umutetse kabisa. Uriya ni idage man. Uriya ni Yisenge. idage, nta kinyazima. Tuyajyane man, yose ni ayacu.